ngariko iryo juru ryanyu ngo tuzasanga y'abakobwa b'amaso manini ariko abo ngo bazaburumwa na babandi batagize irari ry'abakobwa hano ku isi none se umuntu wagize irari ry'umukobwa hano ku isi uzasanga Imana yaraguteguriye abandi beza b'amaso none se nta muntu n'umwe ubaho utagira irari mu mubiri we barahari ahubwo turushanwa kuri kontorora barahari wowe uhubwo irebeho uvuge ngo rekandire ko uyu munsi kugira ngo mwijuru nzahasanga abakobwa b'amaso meza byagukundira se musaza amavuta y'umugabo namuraye ku mubiri ntago nari ikintu by'uyu munsi ngo nigereje ibyo ushaka kuvuga ngo yitwa Kadafi se wavuga ngo witwa nde Wojiao Wojiao niho wangu my name cyangwa se Wojiao Liu Ming Wojiao Kadafi ni Jiao Kabendera Mupampe mana bari we abari abapampe ba uri bosi nyine wa uri bosi cyangwa jamani ni bosi wo ka mupampe bosi na abapampe banje ha bosi wa Amerika utora mana na bosi wa Amerika utora na bosi a bosi wa Amerika utora kwa cyakora ambaye ngo tuzabakire niza uyu nabaga bosi wawe bosi wanje wese uri wa wundi waje utwaje Yituze ukorane na Tijara ndumva atangiye kuneza abapagasi bahe. Ngoyeze bite musaza. Iyi ngisobanura Rocky. Rambo. Rambo ni witwa Rambo se? Niyo mazina yawe. Banzi kuri Rambo bunda. Niyo filime watangiye usobanura? Oya. Niswe Rambo kuva ndu umwana. Wifungaga nka Rambo. Ah. Rocky ngende TK ini Moriox Media. Moriox yoruyizi. Ndagufana rega mubyeyi mbaho. Eh nanye ndagufana. Tijara rumuntu. Ariko njyewe nagufanye mfite abana batumye ngufana. Bazi ya materime yawe yose, bazi kureba iki, bazi kwihagasa uyu mwana. Kandi none buri abana. Abana buri banavuga ko nimba aramenyeye kubana bawe. Yesu yavugaga ko ubundi ubwami bw'ijuru nta muntu uzabujya amatameze nk'umwana. Nimba abana banyemera. Nanjye ngo bakukwemera. None se twatangiye ikiganiro. Sinjye wakomeza gahunda. Cyane. Nasa sinjye wakwishakiye. Nidutangira umbwire mvuge kuri ruswa Tijara yari kunyaka turi inyuma ya kamera. Uze kumbwira. Umva na munyabakuru utasaba giti Imana nagusabye giti ikibazo wayinyimye. Giti ya Rock Down ariko ibaho. Ubwo se nawe nkoraye. Uzi impamvu nagusabye giti twavuganye urambwira uti utimeri ngiye gushaka amakasha ahantu nicaye ku mukire. Ndavuga nti nayo ngaho izanye mpaho. Eh ariko nagutindije wana suri ntago ubundi nica gahunda cyane. Oya nanjye. Akurabona ko Tijara ari kura abandi utinze. Oya kuva wabwiye ngo ugiye gushaka kashi ndabyubaha. Ndabyubaha nkavuga nti uyu muntu uri gutigita. Reka banza atigite. Eh kandi no muri iminsi biranakaze yubonye ahantu wajya guteka imitwe kakura nk'agafuka kiwunga. Ah ntacyo bitwaye. Cyane kuko babaza. Kuko n'ijoro na bangaye. Batanu. Nibyo ra? Ntemera ariko nari naraye ninjoro agafuka kakawunga ngakunguse kashize ariko ari kubongeyemo sa nagunci kuramagiti ndaguha hikiro urama yakawunga se cyangwa urama kuri kashe ndema gafuka mu modoka ngiye kugura yanjye ndoki biteze umusaza ewana ndashima imana bimeze bite ari kuri uri ku myako ari ya ari aha ari aha ari urukweto Ngerega uru rukweto kabisa mu kamera y'amana ruzuminge kugira ngo ntago turivugaho twaruguze ngo tutabamaze Kigali rega dupfirifiri ubu nshobora gusanga mu nda ntakirimo ariko kabona inyuma tsa neza kuko kugira ngo umuntu muhuye n'ujya kumubwira ngo diro wenda kukwamamariza urampaya ndabonye ariko nawe anije banza kureba inyuma akavuga ati uyu muntu uri kunsaba miliyoni nabonye sigye waranyinjiriye mukise ahubwo mbwira uvuye Dubai mu biki Yesu ni we niyo wanumiye kumbaza cyangwa ari nakubonye Dubai ndavuga uranyinjiriye mani uzi ko nagira gutya nkabona nkabona jamana za gatanga sa nawe yaje kusiga kuri Instagram nakubonye Dubai ndavuga nti njya mpabona ba bashiki bacu iki ni iki se nawe harahiye haragurwe nagiye guslaying Nago nabivuze. Wagafashe wese gajya Dubai. None se nde uwahakana ko ndi umukire. Amakuru savuga ko ari ubwa mbere wicaye mu ndege. Eh nasha bwa ari ubwa mbere. Sure. Yeah, sure. Izina ry'Imana tugiye kuvugira. Ese ko Ese bwa mbere wicaye mu ndege byaremeze gute mwabuja. Ese ikintu kirazamutse. Ejo bundi njya Dubai rire n'ubwa mbere nari nicaye mu ndege. Numva ikintu kirazamutse mu nda kigeze mu gatuza gifashe n'ubwo. Indege ihagurutse se cyangwa nyine? Ihagurutse n'aho yigiye kugwa ngo ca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 c
tuziranye ukora muri bari abakobwa bakora mu ndege wambwiye ngo ni ubwa mbere yabonye umuntu aruka mu ndege nka kumwe abantu bajyaga mu cyaro bakaruka muri bisi
umuntu yindi nge akosera nge yaritwaje nuzuko amashashi bayaciye bari bajyanye agashashi nari ndakabona ndavuga nti ntaza bitaza kundaburiza mu ndege ari ubwa mbere ngezemo ugasanga ndi kugenda nica ibintu ese ko bwa rugambere ugiyemo ese kuri kuperereza cyane bite wewe wagezemo sundi mu ndege nayigize nka tapandigo ujya hehe ntahantu ntarajya aho narajya none cyane kuba ngubu uriya muhungu bona winda mikorojeni yafunguye n'ikigo kijyana abantu kwiga hanze urumva rero tubanza kujya yo kenshi kureba aho bazajya biga bakora okay kuburyo bunange yamfasha ngasubira mu ishuri oya we wajya no gukora mushaka kwiga urashaka kwiga tora twiga mba numva ari uko abantu wenda uburezi ariko mba numva umuntu hari urwego agomba kugira ibyo yize akabanza akajya imihanda kubibyaza umusaruro kazagaruka mu ishuri ese ubundi wumaze kubyaza umusaruro ibyo wize ibingana iki shanda cyagerageza rega byaranze tja ntago wize narize wasomana filime zitarize ese byongereza na biriya bifaransa reka dite dutangira aho ngaho ubundi ngiyo ni bwana Rocky vuga ka gatirime kae bakuziho ni bwinshi kaka ni wazanye Kigali kagafata nta kantu nta sirenge nimuzi cyateri muri Kigali rigutwika ha myaka ijana uri kumva nta terime ni byinshi nta terime ni muri Kigali rigukora nk'imyaka inishize ani bigononoho by'amatuma naho njya mbonasha bisigaye bikoresha amaterime yange kubyapa nkabihorera biyo ntago byemewe nuzana slang yawe ni nka RDB barazandika se barazandika ukajya kwandikisha slang yawe ukavuga ako bira bigona byo urumva sinzi ikibazo bifite bigomba ahubwo kukwegera kandi tugukubite make bakikorane none ahubwo bahe nabindi bitekerezo nese ubundi msaza zira slang uzikura hehe rega none se iki ni igihaza kirega ntago ari igihaza uyu mutwe uratekereza kirazo nuko ari kunywa ntanywa eya kaba kita fiabora akanyobwa kongera ingufu mu mubiri ndabona gafite karimo na ginger yakakumara izi stresses z'ibintu by'amarock down kongera kumva umeze sawa sawa kabisa none se zira terime nyine uzitekereza gute uzitekereza kangi hari umuti bitwize kuvugana kera mba muri cyagihe ubu dutoranye cyitwa Tanzania nawe arambiye Tanzania hehe Dar es Salaam arambira Dar es Salaam ndani ya jiji kubwa nuzi kuna itambira ngo ngo ngiye nshaka kumva amaterime wabaga ngo kariya kariko kariya ko kariya ko nuko avuga ngo kariye commercial cyangwa kariye mateusi ni isoko rinini nyine riranguza rimeze uko abana barara bahatari noneho iyo uje mitambazo umutipe nti amaterime ukoresha yari umunyamakuru n'icyo ati ngiye buriya njya muri twegerana mu gitondo ikanjyana hano ikangarura hajya kucyapa nkajya mu yindi ikanye ati buriya muri twegerane abakomvayeri baho bampa amaterime nkandika amaterime nzakoresha ukwezi kose zino bisi za tapandigo zaciye amaterime y'abakomvayeri ntabwo abakomvayeri bakiba ariko abakomvayeri baratwikaga abakomvayeri baho bagira n'amagambo menshi cyane urahinde kwibaza wowe yawe uyakuraye oya amaterime ubundi yo hari igihe uvuga nk'ikintu cyane kubera abantu babakumva cyane we kuko akivuze cyane maze iminsi wenda wowe igitekereza bo bakayita bagifata nka terime bakajya bagikoresha buri munsi apa pwanye nanye kera yize kuzana terime yitwa ngo salale ariko ageze umupira terime irafata bisobanuye iki yumva yogeza ku mpira mu giswahili salale ni nko kwiyamira ngo ya ubwo abantu bahita hashya kandi vye wawe kuko yogezaga umupira kera kuri za radio Rorenforo na hamwe na Karinda ariko yazanye ikintu bita ngo salale aracyariho oya yitabye imana imuhira uko ridashira yagiye yarabonye ukuntu umukobwa watwika nawe se yagiye hatarashya neza yagiye nyiri igihaza izere kari muri Aljana byi ari muri Aljana imana imwo imwo Aljana ni ijuru ry'abayisilamu gusa se cy'abayisilamu gusa nonese ngo sinumva muvuga ngo buri muntu wese ni umuyisilamu avuka ari umuyisilamu buri wese ni umuyisilamu islam bivuga umwemera mana uvuga ngo buri wese ni umwemera mana ngo ariko iryo juru ryanyu ngo tuzasanga y'abakobwa b'amaso manini ariko abo ngabo bazaburumwa na babandi batagize irari ry'abakobwa hano ku isi none se umuntu wagize irari se umukobwa hano ku isi uzasanga Imana yaraguteguriye abandi beza b'amaso none se nta muntu n'umwe ubaho utagira irari mu mubiri we barahari ahubwo turushanwa kuri kontorora barahari wowe uhubwo irebeho uvuge ngo rekandire ko uyu munsi kugira ngo mwijuru nzahasanga abakobwa b'amaso meza byagukundira se musaza
amavuta y'umugabo namuraye ku mubiri ntago narekintu by'uyu munsi ngo nigereje ibyo turaza kuvuga uti wenda grand frère umuryango bigenda bite ariko mu byukuri reka ntangire mvuga ngo I respect you Rocky impamvu mvuze ngo respect nuko uri mu kazi wubaha ukunda uzuko kagutunze no kigere kugira ngo uzabone imirimo ni ikibazo ubundi kutigeze ugenda imihanda ngo ushake imirimo nk'abandi wambara ikoti ujye muri office ushaka akazi kari respect narabikoze ngirangiza secondaire nange nashyiragamo agasuti nkajya gukorera abantu muri office waranagashatse akazi nakabona bitanguye ariko wenda tu bitanguye ya mahirwe ngakora nk'imyaka itatu kumubukirangiza uri umwana secondaire nanakavamo nanga kongera gufata kandi kamaga menshi kuko nabonaga agasobanuye ningakora cyane kuko narabyutswaga karaza telefone kugutwe ni time baguhamagarira uburi standby ute wirukanka ariko nkikavaho bari kumbwira ngo njye handi nko muri icyo cyumweru namaze mu rugo najya kuryama phone nkayishyira muri silence karuhuka wumva na stress ndavuga n'Imana imenya kwikorera byaryoha cyane nta muntu uribumbwire ngo uri hehe ugeze hehe ngo kuki byavuye icyo gihe nakoreraga udufaranga duke mu gasobanuro duke cyane nyine ntavugira aha ariko nanga akazi k'amafaranga menshi nyine bari bari kumpa icyo gihe mvuga ntago nzongera kubyuka biriya menshi ku mwana w'icyo gihe se ntacyo yaratwaye ariko akazi ko ndakubaha nk'uko wabivugaga mwese ubundi agasobanuye wavuze uti nabonaga udufaranga duke ku gasobanuye hari abantu bumva agasobanuye bakumva muri kwiyamiza bakumva ntacyo muriho bakumva ntacyo muri gukora utwo dufaranga duke twinjiraga cyangwa se twinjira mu gasobanuye twinjira gute mu gasobanuye rero buriya agasobanuye ni n'akantu gatunze abantu benshi cyane dukora ziriya filime hari kampani tuba dufatanya kuzidistribuwa zikagera mu gihugu hose none tugira abanyamuryango ba koperative bari bitwa ngo ni aba DJ mu gihugu barimo n'urubyiruko rugera ku 2007 na kuzamuka abo nabo dufite mu bitabo ngiye kwa DJ amaga filime kuri flash ngiye kwa DJ amaga filime kuri CD gutyo baba muri buri mudugudu mbega gasobanuye mudugudu wose tuyemo ubukabona wabasha ukabona abo bana rero nibo badufasha gukwirakwiza izo filime kuko bazicuruje nabo bakagira umusanzu batanga buri cyumweru muri umusanzu natwe ukaza tukagiye tugenda tugabagabana noneho za filime urumva nimba muri buri mudugudu tugiramo aba agent bitwa ba DJ bitwa ba DJ ayo mafaranga yavuyemo filime ziba zabashe kugera ku bantu benshi cyarimwe kuko nimba dusoye filime ku wa mbere ninjoro n'abantu b'icyangwa bazifite kuwa kabiri za Kongo ziba ziriyo i Bugande i Burundi ku bwinshi cyane buri Burundi nta n'umusobanuro zaba bameze nko mu Rwanda bo hose bo bakoresha ba Roki nitwe gusa buri atuba tuyoboye noneho respect kabisa urumva rero ikintu kibasha kwihuta kurebwa buri miliyoni zigera muri 5 ku cyumweru ziba zirebye filime twasoye zagasobanuye wow rero utwo dufaranga duke twabonetse wenda ntangiye kubona abantu batangiye kugenda babimenya basa nk'abahumuka bati nimba bino bintu bisohora bikaribwa n'abantu benshi kwana byamamazamo kuko birebwa n'abantu benshi kandi n'ingeri zose utwo dufaranga rero nitwo tugenda tugufasha gukomeza kuba i Kigali uteka imitwe n'iki n'iki uriya ko bucya kabiri ya urumva nyine twari dukomoye kukubaha akazi ukora ukagaha agaciro ndabizi ibintu mukora nabyo ngiye mbyita impano kuko nge ntabwo nabyuka mu gitondo ngo niyamize ngo ndebe filime ngo nicyari hariya kandi nta nubwo bisaba impano gusa bisaba umwanya uhagije kugira ngo ujye gufata filime uyemeze uyisobanure uyishyiremo ya magambo yababwiye uti ndayatoragura nkayashyira hariya imwe y'amasaha abiri nziza ya action wowe gutwara umwanya unganeye intwara n'ubundi ayo masaha ariko uba warayirebye before kugira ngo urayireba ntabwo uyifata mu mutwe akenshi uyifata ahubwo ngo uyirebe urebe nimba izaryohera abantu gusa cyase hari na filime buriya ari guhana mu Rwanda utakora zirimo ibintu by'urukozasoni byinshi hari amafilimu utakora nyine ugashaka terimo ijyanye nabyo rero ubanza ukayifata ukayireba ukanyuzamo amaso wihuta ukareba ko izagukorera hari n'iyo ureba ukavuga ati ntabwo abantu bayikunda ukareba wabona izatwika ukahita uyikora nimba imara amasaha abiri nawe ikora amasaha abiri ku buryo nk'ubu nituva mu kiganiro ndahita ngenda nikingira ni muri studio mu rugo nkore nk'utuntu nka dutanu nk'uzi nka ziriya filime z'abakoreya ziri mu gikoreya ni ururimi nyine ni igikoreya
mwebwe mubasha kumenya gute ibyo bavuze ku buryo mubibwira abantu ngiye ari umuntu twize ku kimaka arambira ngo ibyo muvuga nibyo muhimba ntago bijyanye nibyo bavuga ariko nza kubona filime ifite subtitle ibyo uvuze nibyo bistiri biri muri subtitle navuga ni no ntago bihimba ba banyeshyari nyine babashidikanya ku mashuri yacu nyine ngafilime y'inyakoreya y'igihinde y'igishinwa ibintu nk'ibyo wowe ubasha kuyisobanura gute igishinwa cyo inabara nakigisha yego no muri action driving and language school igishinwa barakigana mu Rwanda arabana bazi igishinwa kada ngwino hano igishinwa sibyo ngwino hano hagarara hano inyuma nkwereke uvugana na Sherimana nisi na bameze nabi umugabo we kada mu gishinwa sa nkubona mama ubwo tugiye kukintu warumbajije ngo filime z'igishinwa zisobanurwa zite ndagira nkwereke ko abantu bize muri action nyine driving and language school baba bazi indimi nyinshi kabaragakocoye sibyo mubaze ikintu cyose ushaka kikubwire mu gishinwa ndaguye wahada ubuze nabwirwe n'iki ko ari byo baradukurikiye bishyire muri comment ndaguye wahada shaka kuvuga ngo yitwa Kadafi se bavuga ngo yitwa nde wojiao niho wango my name cyangwa se wojiao Liu Ming wajao Kadafi ni jiao kabendera witwa kabendera ni jiao shi kabendera your name is ushaka kuvuga ngo ndashonje se ndashaka nko kurya wayao chi wayao chi ushaka kuvuga se nkumbuye Naomi wajeda Naomi wajeda Naomi igendere ntari bisha chi azikura cyane abandi babandi babandi bakurikiye muri yo si aba bantu nabahanga cyane yitwa Kadafi yambwiye ati ngiyewe nzagusura ubutaha ngubwire ibyanjye byose ariko nari ngira ngo wenda abantu bashidikanya kuko hari nk'ukuntu umuntu ashobora gusobanura filime y'igishinwa abantu bakavuga ngo nta gishinwa bazi bari kubeshya kuko biyumvisha ko mu Rwanda nta muntu wabuze igishinwa hari amashuri abyigisha igishinwa barakiza abantu benshi ariko ngiye ntago nkize ndi kukiga ubu ngubu bitangiye kugenda biza ariko zira filime nyine nk'igihinde binyakoreya biki ntago twesobanura zitariho subtitles keretse z'icyongereza n'igifaransa nizo ukora nyine uko bazikoze ariko zira ndimi zindi zo hanze dukoresha subtitle ugura abanzu ugajya usoma subtitle ukabona gushyira kugenda kuvuga baravuga nyine uhita ubisoma wihutana nabo mujyana hari n'umuntu nyine byagora kuko urabona wewe nimba uri gusobanura ubugomba kuvuga wihuta cyane nyine bigenda ubimenyera kuko hari nk'umuntu ureba filime agafata nka pause agasoma ibyo banditse nimba hari ukuntu subtitle zizira rimwe ari nyinshi yego ariko wewe nyine uba waramaze kumenyera ni nk'umunyamakuru kuri asoma amakuru yihuta ku buryo ziza uko zaba zingana kose wamaze kubisoma wanavuze uhita ukomeza nyine none se umuryango abana bari ingumwe babiri batatu mwese muri mu Kigali muri icyo Kigali kimwe cyo kuvuga ngo turakora ibi warije usanga Grand Frere uyu ni junior uwo ni junior nge mu rugo ni njye nyine junior ni we wo kwa bayanga ba Mike ba Sankara ariko nawe nuko mwagendanaga ni inshuti zanjye bose nyine okay ya biraryoshye rero ni Morex Media ndi kumwe na Rocky abesha kuna kumwita Kimomo kirabiranya n'andi mazina ayo mazina nyanga mugayo ryahamye ni ryanjye urugo igikundiro ngombwa mfite amazina menshi ayo mazina yose aturuka kuri twa duterime twawe nyine wumva ugomba no kujya unyuza mukanirya nyine biri gusobanura kugira abantu tababowa ndabizi ntabwo biba byoroshye ko buri muntu wese yatekereza ngo aka kanya ngo ngiye gukora ibi cyane cyane nk'umubyeyi byanze bikunze hari famiye wari ufite yakureberaga cyangwa se yakureberagaho batangiye kubona avuga ati uyu nguyu yanze akazi ari kwifungirana ari gukora filime babashe kubyumva ntabwo bari bazi ko nabyanze kuko natangiye ahantu nakoraga icyo gihe nakubwiraga nakoraga akazi nava ku kazi nkaza guca ku muntu witwa yakuza wasobanuraga ibihinde akantiza studio ngasobanura filime zikajya zijya ku isoko nta wari warabibonye hehe hise nyine kuri abona y'umuntu agiye gukora ikintu harana aba yarakibonye urumva nakoraga akazi rimwe na rimwe ngakora amajoro none nkarara ndeba filime zisobanuye none nareba izisobanuye nkabona abatipe wenda icyo gihe bari barimo ntago ari bose ariko hari abari kubeshya kuki nk'uyu muntu asobanura ibintu atanabyumva neza ari kubeshya abantu kandi wabona bibonamo amafaranga tuvugana ariko wazagerageza ko mbona nanjye uyu namurusha ntangira kujya ndeba noneho nkarara nirebereza idasobanuye nkumva ndi kubyumva fresh nkajya mva ku kazi nkagenda icyo gihe umuntu wari ubizi na so filime zarasohokaga zikajya hanze nta muntu n'umwe nabwira ko ari ingero ke najyaga no mu rugo nkasanga bari kukareba none se ntibumva ijwi ntibaryo ntabwo wahita ubikeka buriya nk'umwana we hari ibintu uba umuziho yakora cyangwa se inshuti yawe muhorana hari nk'ibintu ushobora kumvuga ati ntago yaba ariwe ntibishoboka bara n'umuntu bavuga kimwe akabaye ati kira giti urumva ukuntu muvuga kimwe nawe akakubwira ati cyane rwose kuko numvaga nyine hatarashya mvuga ni ibi bintu se nta n'umufungura uraboneka
Yego. Umuntu warubizi ni umuntu umwe gusa. Ko nkora ibyo bibora. Umusheri. Oya ntabye abasheri. Ari umwana sutereta. Agashira abayisancha abasheri turacyakenye. Turabagarukaho mu kanya wanzu. Indi warubizi. Abizwi n'inshuti yanjye bita Savimbi. Wenyine warubizi nawe twajyanagamo ariko wabita mu bindi. Noneho nyuma nyine byamaze igihe kinini nta muntu n'umwe ubizi. Kandi agapesa ukabona. Nca no kubona uko ati nyamara ari icyana cyaje gisobanura ibintu wumva ko kibyumva fresh. Na bosi none wampemba gatarambona yambonye inyuma kuko nazayagaya kuza akaba ari uzijyana kohereza udufaranga duke duke. Nyuma rero nibwo naje kuvuga ateriko niyo babimenye ntarivi. Umwe bamwe bagenda babimenye nyine tu. Nyine byo niba mpamvu nakubazaga ntibabyakire bate kubona uyu nta kindi kirimo arakora. Arima yamira arima kukura bona hari ibintu umubyeyi yabatikuza kubona wajya umuntu utakimusaba urukweto se utamusaba iki utamusaba icyo kurya cyangwa kwishyura inzu utakintu umusaba abavuga ati byari byose buri abira bintu bifite akamaro to kubyamira kose ya just ni ibintu byiza ni ibintu bikubakiza na mu byukuri nange nge namaze no kwideklara ndumfana wawe pe urabizi naranagwamaga ndabugira ni kabisa ibintu urimo urabyumva ntabwo ndumukunzi cyane wagasobanuye gusa abana banje bajya batureba nkicara nange nkakurikira batari ko mama we ntaguzi filime yasobanuye na Rocky Rocky rero akaba Rocky urwa ku izina ryamaze kubakwa iyo ubonye byarakubakiza izina gutya ntabwo izina ryawe rikiri ufite ukuntu uri celebrate habari kuri social media habari hano hiryatandukanye ukabona ibintu ukora byarakubakiye izina byanze bikunze bikuzana nakantu wowe ubasha kubiha akayigaciro kubaka izina so ni ibintu mani biba birenze ariko tutaranasimbuka urumva nk'umuntu nka Tijara mbona rakuze numva nemera iyo muhuye akakubwira ngo iyo muhuye nyine iyo muhuye akubwira ngo aragufana ariko umva ni respect ya danje nyine nakubwira kuri cyo warumbajije ajya rumbajije ngo iki iyo ubona byarakubakiye izina ubona ubiha akayigaciro icyambere ushimira Imana nimba akazi kagutunze kaguha icyo kurya buri hari n'igihe usobanura nka filime ijyanye n'ubuzima umuntu ariko wamako kanya kuko ugibona hari nk'amatiyatere bakina mu buzima bw'umuntu ugasanga hari nk'umuntu uguhamagara akagushimira ati narebye inyigisho ziri muri iyi filime ndi umukobwa wenda ngiye gushaka uyu muntu bigendeye kuri ibi n'ibi no mu rugo yenda batabyumva ariko kuko hari nka filime barebanye ugasanga bibahinduriye ubuzima n'imyumvire bose bavuga ngo bira bintu nimba utabishaka wenda bireke iki ugasanga umuntu ari kugushimira bitewe n'ibyo bintu bikamera nk'aho wamutabaye cyangwa se waba uri nko kugenda mu muhanda we nakazi wenda ukora kuko kagutunze ariko waca nk'ahantu ukabona hari ibiboro twajya dukora byo gusobanura agasobanuye live tukazenguruka igihugu nuko corona yaje oh n'agasobanuye live n'agakoraga eh harashyaga twagiraga ubwo byabaga mwabaga mwiceye ahantu mugafata we na nka site mugashyiramo filime mugayisobanura mwiceye hari live twafataga nk'igisare kijyamo nk'abantu cyangwa abantu benshi wari kuma mahirwe yo kubibona live ariko bizakoroni zagendiraga po ya benshi barabibonye urumva rero nkwe nk'iyuzi ngo agiye gushaka amafaranga witahira nk'ikigari cyangwa se ajya kubona ukabona muri abo bantu uko amasaha yatinze bwije yenda barashobora kubwira ati rero hari abakecuru barimo hano bari baje gukureba kandi amasaha bafashe ubwo bigeze nka saa yine nturatangira ukabona bakuzaniye nk'abakecuru bashaje byatari baje kureba Rocky mwana wacu gitumara irungu etumva ushimye Imana ugaya ati hari n'abantu nyine wenda bagukunda bakwiyumvamo kandi nta kintu cyadanje watanze iki nyine ubikora ubikunze nk'akazi ukanabikora wumva ari n'ibintu byiza guhura n'umuntu abwira ati ndakwikundira nyine wow that's good ara abajene bari hano hanze rero babona ko harimo gushyira amaboko mu mufuka yego kutitabira umurimo ngewe ibyo ukora mbifata nk'akazi hejuru y'ibi byose tutaragaruka kuri abajene bashyira amaboko mu mufuka cyane ubona nta kandi kazi wakora uretse kwisobanura filime oya eh nagakora nagakora ahubwo kenshi nge ikintu cyose kirimo umufungo rega nagikora ikintu cyose kirimo umufungo nagikora ngira ngo urabibonye ko twafunguye icyitwa Kimomo Safari ni kampani y'ubukerarugendo inahagaze neza mu iyi minsi Kimomo Safari ni yande ni yanjye wow iri gukora ahubwo gutubuta yizi n'ukuntu ari yiyoboye muri kampani z'ubukerarugendo ihagaze neza mu gihugu nyine ugerageza kugenda duke turi kuboneka ugende ku buryo hamwe rigejo nanasarara nibyansuko naba abahungu tuba turi kumwe mbona aba ariko basubiye tugasaga nturi kubasha kuvuga mana ibindi ndacyafite ubutumwa bwo gutanga ndagerageza narage babitekereza habwa se ngasanga
ijwi ryagiye burundu byagenda bite nkahita nimagine ubwo buzima nkavuga mana buri urumva nka ba forward bari abimikino nabo nuko nabwo ubwo barabuhorana aja abantu dutunzwe n'umuntu gaturi benshi kandi ya dufite nubwo babwishi nago byoroshye urumva rako kugenda ukura amakantu nabyo ni ibintu by'agaciro cyane ni ibintu byiza nyine ariko nta kintu utakora nyine ugenda ugerageza gufatira ahubwo hirya no hino urebe ko wakora ibintu byinshi kuburyo hamwe byanze bajya urumva impamvu y'ibi byose nijo naravuze nti Rocky ngomba kwicarana nawe abakurikiye Morriox Media bakamenya agaciro k'akazi akora kuko ngende umuntu akenshi uterwa imbaraga no kubona abantu babiri bahanganye n'umurimo gitsina gore n'umujene uko nagiye mpura nabyo umugore udakora afite ukuntu arangira umujene udakora nawe afite ukuntu arangira akenshi turimo turabona hano hanze abana basabwe n'ibiyobyabwenge kesho biterwa nuko batari mu mirimo kandi naye ikindi sinya nemera ko nubwo sembivuga benshi bakantera amabuye sinya nemera ko imirimo yabuze hari byinshi cyane byo kwihangira byinshi nago buri wese yasobanura filime ariko hari byinshi cyane hano hanze byo gukora kandi abajene bakagombye kuba bashyiramo imbaraga iyo mbonye rero umuntu uvuga ati ngiye kwiyamiza iki ngikore kinyinjiriza amafaranga mbona ari ibintu byiza cyane noneho nanone kujyanye n'aba inkumi Icyo kintu waruvuze nicyo iyo umuntu adafite ikintu ahugiyeho kiri gutuma ahuga akabura n'umwanya ajya mu mico mibi tu n'ibiyobyabwenge uko biri kose n'umugore nawe udafite icyo akora hari indi mico ajyamo kuko nabiri bavuga ngo umuntu ngo akunda inzoga ngo umuntu akunda kujya mu bakobwa cyane hari ubuzima bwabyo hari igihe ubigukura atari ukuvuga ngo urakijijwe atari ukuvuga ngo ni uko wenda ngo inzoga utazishaka abwo kare bufite akazi kenshi kagomba kuguha amafaranga waraye muri mu nzu gubyutse ufite hanguva wishe gahunda ari kuguha amafaranga umunsi wose wirirwa yita ikigo ryuvuga ati nkubwo kihanguva sindi kubura umutwe amafaranga arancitse busububwa ubwa ukazikuraho cyase ukazigabanya tu ubuzima nyine uko baye bize cyane bigukura mu bicu bigukura mu bintu byinshi cyane ya nibyo nayo nayo kubaje nti abakobwa byanze bikunze barahari babo baraza biyegereza first of all nta wakwanga umutipe mwiza nkawe Secondly, almost dad. Third, ufiti pesa. Nta amafaranga ni ufiti nicyo bari bari kunziza. Nicyo kintu ndi gupfa. Amafaranga hari duhereye ku rukweto kugeza ku musatsi. Niho bose yanyumye giti ariko ntabwo ntaba. Sinakubwiye se kigari ari ukuntu ushukambara neza ariko mufuka nakiri. Reka mukanya bakureho kamera ngenda kwizirika usabage rutampaye giti. Uko waba usa kose kigari uko waba wambaye do. Ko filimu ubusa gutya se ninde mukobwa waguhamagara. Sirimo ubusa. Ese kufunguye ahantu hamwe? Fungura nara hirya. Kufizirera zirimo ubusa. Umukobwa rero wakwiteza. Arahana adafunguye. Umukobwa wakwiteza. Yagenda na mu ikofi tugati yashyira mu telefone nahe hanze yose. Abakobwa si uri gutendeka bangaye Imana. Oya ntago njya mbeshya abakobwa. Ariko umwe arahari wo kuri wapi. Oya wibeshya ngo wapi ejo nejo wundi utazakora. Ahubwo ngiyewe ndi muri gahunda yo kumutigita ndi kumuhiga. Nyine bo basigaye baguhiga. Ha uraguhiga. Bakwandikira ka message ngakubwire. Niko amushyirewe ngo uyino hanga utubwire nta uramuhiga. Bwombo bwombo. Ari kunshinja abakobwa sha. Bahora buzuye ku gipangu bakwanga. Nyine namenye ko ari ba bakobwa bashaka rega kukurya bakahita bakwanga. Abasigaye baryana. Bashango ngo tumurye ubundi nka byahinda bango ngo barye umwana bakahita bamuboroka. Mafite ubwo bakoba bashaka kunjya bakahita bamburuka. Nabo basigaye barya. Mafite ubwo basigaye. Kadafi ashe ko bara mu mazi. Kadafi ni ndangare we. Kadafi. Kadangwe no vuga ubuhamya bwa. Kadafi. Azagaruka kuri mayo. Kadafi, kadafi ni ndangare abakobwa sha. Bamugendaho. Aya namutura hasi. Uriya bamuri igaraje. Byose rirashira. Rirashira. Akoze umuntu w'umugabo muri igaraje bari. Abakobwa rega bari hano hanze bakoze inama. Bafite gahunda kabisa. Ako se kuki akumenye rwaracitse nambutse ngiye ko nabashije kubona uwo. Ya ntagari bose, ntagari bose. Undi ngo mumare murya murya ryate mumare. Buse nayo nari kuba nirirwa inyuma y'imvune nkizi kwe. No, ese murya tarya. No. Ha murya nka murya inzu. Nkamurya inzu nkamurya kamodoka nkamurya hari umuhungu w'inshuti yanjye bariye imodoka n'umukobwa wayimuriye turamuze yayiriye mu cyumweru kimwe nyine umukobwa we umukobwa w'umutwaye imodoka yawe akinjiramo ameze nk'umusuko winjiye mu rubaho uva mu rubaho rushwanyagoje mu cyumweru bigiye ngo imodoka umuhereza kontake ugatuma na carte jaune cyose bimwandikaho rwose
Niga bakoze inama. Abo se buramukoresha ubuhe buryo bakobwa beza. Bakoze inama hari umuntu nyine uvuga ati nge sinzakora bira mupango. Kabisa. Kuko urumva nimba habaho nk'umwana njye mbibona. Habaho nk'umwana w'umukobwa yiga secondaire mu wa gatanu. Yigataha muri weekend arabwira wabati harahantu ngiye wenda mu kumwana twigana n'urugero. Kigura n'umutipe nkuri ya turi kumwe bari igaraje. Yahura nawe ngese ko ndi mise kigoroye narya ari zina ryanje. Yahura nawe yajya gutaka mukubita senkana arakiga secondaire. Ejo yagaruka unda kamuhasenkana. Ugasanga muri weekend umwana bafite nka disi. Ibyo bita muri cyakinyarwanda kiza ngo nokwiyandarika. Sinzi tu. Noneho ugasanga umwana nimbaranjije secondaire ayisabona akazi kamuhemba nk'iryitano. Kandi waziko mu ka weekend yabaga yifitiye ubudesa bwe budafite ikibazo. Akareba kubyuka yicaye imbere y'umuntu amucunaguza byuka akora ibi unamakora akazi gutya. Hejuru dufaranga 200,000. Kandi hari ahantu yajya gatahana kajana katanu vunitse. Ugasanga biri kumuca intege. Usigaye ugira gutyo ugahura n'umwana w'umukobwa. W'umukobwa kuko ni umuhungu we birashoboka. Umukobwa w'imyaka 19 nibwo akiri ha secondaire nta kazi arabona. Ariko afite telefone igura $500,000. Ntakaza agira miliyoni ebyiri ntakaza afite kavuga ngo agiye kukazi ka buri munsi ariko ngiye nk'umuntu kana umubyeyi wakugurira fone ntabwo amubaza ngo iyi telefone yavuye he umubyeyi ntabwo amubaza ngo ibingi biri gukora biri kuva he ababyeyi bihiye ntibakibaza nk'uko twege batubazaga cyangwa nakahubwo mbikubaze nk'umubyeyi ibyo baradukaniraga n'urushinge ukavuga warukuye cyangwa usigaye wiba abana kigiye telefone ya miliyoni ebyiri umubyeyi uri kudukurikira kano kanya ntazaho telefone umwana w'umukobwa yikuye mbona ubwana nanjye butonya buturusha amatelefone ahenze nzabivuga hejo bundi mu kindi kiganiro twivugira ibyacu bireke reka tubireke nzabivuga hejo bundi ubu sinimaze hibyuki kubera aka kaganiro nanze Manjiri ishyamba ubumbimaze twirebera venel twirebera venel iyo turebye ahantu akazi kanyu kavuye benshi bagaca amazi bagakandagiraho ariko kugarwaye ntambara kagaha gaciro kuri uyu munsi mu byukuri uri mu batipe bari respected nta usaba nta ubwira ngo bigenze bitya ahubwo urimo akomeza gukora amakampani atandukanye kandi nawe ugaho ukabona ko biguha gaciro turebe avenir yawe mu minsi iri imbere mu myaka iri imbere kano kazi ukikarimo cyangwa se utakikarimo uzabo wishimira bigeze he icyo wakuye muri ako kazi kawe ni ikintu cyo kwishimira ahubwo nzaba nshimira n'Imana kuba naragiye muri kano kazi kuko ntagara akazi k'imico mibi kera rukuntu kera cyane filime z'igisobanurwa wenda zakorerwaga mu masare harimo imbobo ziriyo nyabugogo ugasanga n'umusobanuzi arisanisha nkabo kavuga ibintu bibi ako ubu ngubu ngira ngo habarimo discipline kuko tuzi ko abantu benshi bazireba n'ababyeyi rero nta cyaha nakoze n'akazi kantunze kandi mba mfite icyizere ko n'utundi tuntu twinshi mba ntegura gukora n'amafaranga azava muri kano gasobanuye ni mu gasobanu urumva rero nibindi byose wazajyamo nyuma gukora ubuvuga ati fondasiyo yavuye mu gasobanuye icyo kintu ruho rucyuba tuvuga ati shani hani igishoro cyavuye urase nk'abakuboneye izuba wavuga uti narebaga filime nkareba isobanuye nk'abakuboneye izuba wafataho urugero cyangwa ushimira uvuga uti mu byukuri uyu muntu yankoreye umuti kuko yatumye ninjira muri kano kazi n'indi ni benshi bagakoze nawe ukumva uragakunze harimo abo bayanga bitwaga ba Moses ba Mike bayakuza yakuza we tunamushimira by'umwihariko urumva n'abantu benshi nyine bagiye bakora cyane nawe ukavuga ati byashoboka bya birumva barwanye n'akazi igihe kinini akazi bagikorera mu masare ingo nyinshi zitagira televiziyo urumva bari bafite audience nkeya ugereranije n'uyu munsi ubu ngumwe bwe mukorera mu rugo nta gukora mu masare ukorera mu rugo iwawe mu cyumba ufite mu studio ukayitunganya ukayisora ahubwo yarangiye urumva twe biroroshye tunafite audience nyinshi kurusha ya kera ariko urumva bo nimba barabashije guhagarara iriya myaka yose bagahagarara ku kazi n'ibintu bigoye icyo gihe nta mapubulisite umuntu yazaga kwamamazamo urumva bo byari bigoye cyane ntabwo ari nkatwe urumva ni respect rero cyane kuri bo hari akazi umuntu ashobora kuvuga ati ah ngiye mfite akazi yego ku kwezi ngomba guhembwa nakora ntakora ugasanga nyina akajinjika ameze ukuntu akazi kawe karimo imvune ingana iki iyo wikorera rero buriya ntabwo upfa kumenya imvune urazibagirwa ariko iyo ukorera umuntu uvuga ati ninkora cyane n'ubundi ntari bunyongeze biraza kuba bigoranye ariko n'ubundi ugomba gukora ibiri mu masezerano wumvikanye n'umuntu ijana ku ijana
ariko iyo wikorera burya ntago ugipfa kumva imvune ngira ngo urabize ntago upfa kumva imvune uko uvuga ati ni nkora cyane ni ko ari bwo zinyishe ariko byibura uvuga ati nahubwo ninongeramo imbaraga nkavunika cyane umusaruro uraboneka ahubwo no bitandukanye ya niho bitandukanye nyine urakomeza ukitanga ku buryo utita kumvune cyane nkunshora kwirirwa nzenguruka inzi ngendo ndatahana ni ariko ningera mu rugo mbona gafilimu uvuga tereka mbanze nge mu cyumba cya studio nkore nk'agafilimu kamwe basi ryame kandi ubwo ari makahe ndi gukora seribita All American ni nyamerika yego ni nyamerika umukombe murasobanura njye mbona musobanura Korea Indian oya nyamerika ubwo nizo nyinshi dukora cyane ariko biterwa biterwa hari abantu busanga wiyikorera ziriya zenda zibe zifite amasubtitles zoroshye zo muri Asia akaba rero nabakimo mu busanga ubwo zazinda abantu batinya ngo zigoranye kubyumva iki ariho dutwikira nyine ko se nka kuriya gutwika nyine ko none ukuntu bara umuntu baramurashe arapfuye bivuze nkaho igitego kigiyemo cy'apeli cyangwa icyareyo ziriya spirit uzikura hehe wafashe wanywe kafi ya bora ariko ni afi ya bora buriya nubundi ariko waramenyereye niyo wagutanga umujyamadiriyemo yanyagitiye ariko yabaramariza mu kiganiro cyane kandi yanyagitiye ibi mba nabikoze kugira ngo nyine ba bantu bamamaza nabo basigare bavuga atari kuzi kantu heza basigaye kwamamariza ariko atijara ari muri Moriox ariko ibaze umuntu utamamariza kwa atijara muzi n'ukuntu ari rutwitse atwika ngiye nsigaye mfite tereme ngo ndatwike ne adashyashya kandi ubu ngubu ni hadashya wowe ari gushya ubundi ndatwika kandi wowe warahiye kutazigera ushya rakarakareka nzaya matwika hashye iba bagomba kubyumva rero abantu bose bicaye mu rugo bari kureba za YouTube bavuga ati abantu bose bari mu rugo bari kwirebera tijara muri Moriox dore nibiciro yabikubise hasi cyane nibaze twamamaze za namukubise make nange ngo hafi ya bori cemo hafi ya bori rihe ntugarukire kwa kimomo gusa ngwino ndamukuzanira boss cyano naze kuri cyano boss mubwire cyana yizeho sha boss yitwa Valens ni umupapa wazanye uruganda rumeze neza cyane rukorera muri mu burasirazuba ariko ikinyobwa kiri ahantu hose mu gihugu nyine ubwo ibindi bazagenda bambaza ibya fi ya bora mbabwira ukuntu barangwa mushake Rocky murewe ukuntu bimera neza Rocky reka twisoreze kano kaganira ariko buriya ngira icyo ubwira abakurikiye Moriox Media gusa ngiye kubwange nka TK ndagushima cyane guy I respect you kandi courage ntuzacika intege genda mu murongo muzima gusa wirinda amabyeri urinde bitabi urinde n'inkumi ntago hari ibyo bintu se kuko ari byo bigira ibyamamare cyamamare kitagiye muri ibyo bintu ngo cyatwitse urinde bitabi urinde n'inkumi ndabitekerezaho kugira ngo hashye neza ndabitekerezaho none ubu ngubu nibyo ujanditse oya ariko nago nkwitabi nago nkwitabi akananu gwari nka gusaka nago nkwitabi ako ariko ndi nurinwa nangwe ryitwa New York ndurinwa nangwe ryitwa New York hari uwundi kuri usa nkana nabantu bose banywa itabi abwo binywera ryitwa New York naryo ryageze mu Rwanda ako nge ntago nkwitabi ninzoga nabyo keretse iyo narwaye muganga akambwira ati genda ufate ka rukoro gakenye ariko ubundi nazo nse muganga ukonse ya rukoro eh hari giye karukoro kabagake mu biringa nabwo nko nkagacupa kamwe ngira ngo harimwe mu mwaka je ntago nkwitabi ntago nkwa inzoga cyetse uzi bwiwe na muganga naho abakobwa nabo babwirwa na muganga nta mwana ari kujya mu bakobwa imyaka yanjye n'ubukene mfite ntago biranyemerera kujya mu bakobwa cyane ubajya mu gake oya nabwo ndi gushaka cyakora shire umwaka utanzwe ngomba kuba mfite shire okay nta kibazo ntacyo ngiye ibyo ndabishyigikira batangire nyine badepose badepose nka Edikenzo arabonye ko badepose oya se ati umukobwa wumva twakundana navuge Edikenzo baradepose atanga itangazo ku maradiyo ya Uganda baradepoza yaje kubona abadepose basaga ibihumbi bingahe ajya muri seva kuramo umwe bakora ubukwe reka ukuri n'amafoto ubushyiraho n'amafoto yawe nyine ushyiraho CV n'amafoto nangira abakobwa ubwo batangira bakadepoza tukareba ko umwaka utaha ubonaba nahisemo twakundana kadafasi yagufasha gukora selection mfite genge nyine kibazo kadafi yabimarira yajya abwira ngo nzabikugiramo habanze hashye ndaguhuza na boss niba depoza ugafata umwe basigaye n'abandi Right, mwakoze cyane kudukurikira kuri Moriox Media yitwa Kimomo Rocky ariko afite amazina tubwira amazina yawe narayibagiwe harimo kuba ndi sherifu w'uyu mugi sherifu harimo kuba ndi Rocky hari kuba ndi Rambo nitwa Kimomo nitwa Kibaruma
kirabiranya ukumva ndi ntare y'uyu mugi kirabiranya inyangamugayo ryahamye urw'igikundiro nitwa ngombwa ndi Kampala ni menshi nyibutse ariko buri abare nk'abantu basebanya bagasebanya wenda nko kumbuga nkoranyambaga bagashaka hit kuri za YouTube mu gusebanya ure ntacyo wabafasha kibazo rero baba bakuze kandi igiti gikuze kukigorora biramvuna keretse ukivunye Waza bashakiye sagateri mbe. Njamba bona nange bajya bantse byarega njamba babona. Kasebanya kuri social media umuntu ntago muzi na ahantu mwahuriye nta n'icyo mupfa ari ukumva amugira topic. Babaho cyane cyane nk'abandi bantu babuze icyo bakora badafite undi murimo. Nange nzabyiga. Hari n'abantu bazi ko kuba umustari cyase guhitinga ngo twike ari uko uzo ugafata umuntu wiyubakiye ibintu bye bimuvunya koze neza ukagenda ukamusebya wa muntu abantu biyumva mu kazi uvuga ati ah ushyikira kintu gutya na gutya gutya hari giye yumva ko nawe byibura bari bumutega amatwe kandi ntabwo bamutega amatwe ngo nuhura nabyo atazagira ukwitendekaho ngo ubone ko ari ibintu byo bije vuba biriho cyane ntabwo rero nubundi iyo yahisemo ahubwo kukuvuga abantu baturiye bajye bavuga ati kuki yahisemo uri uwo muntu asanzwe ari umuntu wa danje babashaka kutuzamukiraho byaratuvunye tape njye mbona nawe bakwiyongoza Kora subscribe kuri Maurex Media yakoze cyane Rocky mukomeze munakurikira gasobanuye asobanura kugira ngo ibintu bigende neza kora subscribe genditsike na home kanye